umujuru ni umujuru kujegeza kujate ijosi maze akakujomba ijanja kujoburamo ibijegera n'ibitajegera gusa rata baragucuritse baragucenga banagucacarika ngo umujura ni kabutindu uriye wapfumwe inzu ya mukunga atikuyaho gatarina ngo maze agaterura gafuna kandi gafungura shyira urubyaro ngo narwo rufungure nk'abandi aho yabaraguhenze uriye si umujura yewe umujura se rutindukana muregwa nyere mu rutoki rwa gakwaya agacakirana na gisubi yihishire maze akayihubuza arengera amagara ye nuko yacakirwa agahabwa akaruru bati dore igisamburo harwo kabutindi n'ahatwe ibibando Hoyo uyu nawe si umujura mbambaroga none si umujura ninde ko nanone atari rudomoro wajujubije umudugudu wa rubanda usahura inkoko n'inkoko yafatwa akajugunywa kwa mbuga ngo ni igisambu karahabutaka gisumira ibyo kitahawe maze kikabirira mu mwene n'urubyaro umujura ninde si ubu reka mbibira akabanga agapfundikiye mu bwiko bw'ubwiru reka rwose mbarengurire mbarangira umujura gice kuko nge namwitereye imboni mufata n'igihanga n'ikizi bitatatinyuka kugarama cyo nimucakize amabuno kugakeka mwese mu ndebe mu maso ntihagire uhumbye adacikwa atamenye umujura ruharwa watuzunza agatuma cacana na cari gufu gacura mu musatsi maze disi igihunguri n'amajyambere bagatura mu biraro n'imifirege kandi igihugu cyuzuye amahoro n'amahoro ngaho nimucyo tuvuge gahoro gashyoma n'agashyire batatwumva bakaduteranya ku mwami ngo twakoze amahano maze tuvuye imvura ya ruguru n'iyepfo umva mbabwire uburyo umujura n'icyago wacakijwe imfunguzo agahabwa ububasha bati icyo yobora akagari imidugudu yose uyimenye umukene n'ubukire ubanganye udukecuru n'udusaza uducunge abacumbagira n'abasukumu barenge nuko nawe umurenga ukamuzamuka mu manuka ukanyura mu rutegongo ugafata mu mutima maze ugahinguka mu bwonko akagura akagatereka ku kandi wamusaba serivisi ati umuti w'ikaramu rihesha cyangwa ngurire byeri na mitsingi dore burusheti sinzi iheruka Banyarwanda umujura n'uyu ni mu muvugiriza induru aho mu mubonye ni munamucakira mu muhati bibande ukavuna umuheto n'ubundi igihugu kidakubisa imbwa cyorora imisega erega burya naruna kuriya wahawe gutwara igice cy'impugu yino bakamubwira bati ngaho uzana amajyambere mu mudugudu wa Drakarjal maze disi akajya ku baturage babatinda agatimbagura n'abafukuza ngo nibatumuke bumungane bagane iyo batazi nuko umusozi wose akawukwiza amagorofa n'indabo zibengerana waga muzehe Piero Lumumba mutahe Nuko rero ushaka kikomanga mu gatuza arangurura ngo yandukanye amajyambere y'ikinyagihumbi mu mudugudu wa Drakarjal dore yewe umujura n'uyaho muzahura muzamucakire mu mugiro uko mushaka n'ubundi ntakari urutega bacumbira uburyo umujura ni kanjogera kabare na ruhi na nyiko bahugujwe ubutware rutarindwa bakamunyaga iyo yigabaniye nuko kurucunca imyamba imiheto n'amacumu bigasakirana inzika n'inzigo mu bega n'abanyiginyi gasumbu rwa gihanga maze umuzungu akabaraje basanze muri utwo tudoda agaterura igihugu cyose nk'uwitoragura ingoma mu gitemere iby'ubutwari bw'abanyarwanda batavogerwaga bukazimira buheriheri nuko abo bakinya b'abambuzi bagakwiza inzangano amatiku n'amacakubiri kwatutse hutu bigaterwa mu marasa abavutse bakabyonka kugeza imiburugo icura bunindi n'ishyano bisanganye ku mitima ya mwene kanyarwanda mu 1994 none murumva batari bo bajura bibi by'agaciro byacunje umuvumo maze musinga gatanga sembera imahanga rudahigwa gakenyuka atishibutse ndahindurwa gatango rwatangaje isi yose Erega na gataru buhura wagambiriye kunyaga karinga gaharira na mibambwe mutabanze se ntabya muhuguza ingoma yiheriwe na se ndabarasa n'uwo mujura tekereza umujura ruharwo wabyutse maze agashaka no kunyaga kibondo yo higahindura mwene se ntabyo na nyina nyiratunga wo muri gikoma cya ruhango rwananga ingare nawe rwose n'uwo mujura wamugara watukamuti kuri ibiti yo gahekenya mu birezi ngahora warakoze umusizi musare mwene Karimunda wahanze ibisigo cira umwami nkamba ingomereragwa ntiyibwa ndetse n'umunyiginya mutindi uri umugabo wakugabira gajo erega umujura suzi waguciye urwaha akagucapuzi ya bitanu maze akabona amarariro ahubwo buryo umujura n'uwo bateretse ku kigega batucungire rubanda ushonje ujye umumenya uwazahaye umukorere mu udafite umugoboke maze nawe agakwidura igifu agahuza intoki muri iyo sanduku agapakura nk'upakurura umunani yagabanye yanahaga ntahagarika akagura atagaguza n'ibidafite umumaro akazunguruka amariro y'inyenyeri eshanu isi yose akayihahisha ibya rubanda nta no kwigavura yemwe nuko abana n'ababyara bakigaho bari hamwe amadolari umugore na nyirabukwe bakagendera mu zitabona maze umurengo wa murenga ati urubyiruko mwihangira imirimo kandi mukunde gusudira kubaza no kubaka mu bikunde cyane rwose birungura mana y'i Rwanda watabaye ruganza aho yabundiye uzaze witwarira umugaragu wawe nubona agiye kwanda vuba uburyo umujura ni wa wundi wanga umugayo banyarwanda ngo yarize araminuza amategeko politiki na za filozofa bifitemo degiri z'ikirenga bamubwira baticura urubanza agakanja amanjwe abeshya abeshya n'abeshyera inyangamugayo maze igakatirwa 15 30 cyangwa burundu kandi zirakamama disi dore umujura n'uyu mbabwire rwose uyakwiba amahoro cyangwa ituze
aho mububonye mumuvugirize induru yewe abibigango ni mu mucacya ntimuzamuhuhiremo muzamuhembe ibyo akwiriye gusa ntimuzamuvisha amaraso ku mugani wa ya mfura ya Yosefu kuko uvushije amaraso nawe azavushwa ndi buryo umujura mukuru n'uryo urenganya akanga ukuri w'umunenza akamucumba h'impambara maze wagira ute nyakugira imana aha ntibigende dore hariya na biriya biragorame dore kina kiriya ntibikwiye rwose sigaho byateza ibyago nawe atovuze urinde wagiye ushyoma gake ngaho bagufunge babanje kukuvunagura kandi n'utwo utunze utwamburwa utazanagemurirwa dore ariko mubyumve nibakubaza umujuru urugero uzatanga uruta n'ijana ntuzagire n'akango n'umwe kuko uzabucugise kinyoma yego rwose erega burya na wa mukobwa n'umujuru ruharwa wa wundi winyujije kwa rubaduka rurindaga kwandi na gasasira bose bamusiribanga maze akaruhukira kwa rukundo nuko yahamara amadakika agashyira induru ku munwa ati ni mu ntabare baramfashe dore nteye y'impanga rwose yabanje no kunzirika yanamvunaguye hose ubunuzuye ibikomeraho murara naho mutarora kandi sindakwiza n'imyaka dore n'indangamuntu ngiye mfite 16 rwose leta n'abarengera abana nimundamire naho disi yagambiriye kwambura rukundo ubwo babandi bashinja bagahaguruka bati bwana mucamanza uyu muhungu n'umugome mu kiki kibonda banje no kukicura ubuzo dore rwose na muganga aratanga ibizigiti mbega amategeko bagakomeza bati rero rwose ni mu mufungira hatagaragara atazahemukira igihugu cyose ariko nibyo atunze ni mu bimwambure mu bihe nk'impoza amarira uyu mwangavu dore menye na muteye na sida erega umuhungu akamburwa utwe n'umunani ukagurishwa agafungwa 25 agahinda n'ishavu bikamubangira gereza ubwo rero mwese mubyumva umukobwa niwe mujura aho mumurabutswe ntazabacike ni munamufata muzamuha igihano kimukwiriye nyaboneka atazatumarira gereza dore akarengane kabaye iyo erega baratubeshye ngo Robin Hood n'umujura ruharwa ngo yambuye abatunzi byaba babyanze akabati kuri migeri ariko ibyo asahuye byose akabishyira abatindi waga nuko ati nimubeho bana ba mama namwe isi turayisangiye dore ibimbazaniye n'ibyo mwari mwaranyazwe mutabizi none ngo uyu ni umujura ubwo se yaba umujura yaruta abazungu batangiye gusahura Afurika kuva mu kinyejana cya kabiri bagahera uburengerazuba bacyami Karibiya Maroc Mauritania maze bagahinguka muri Ghana ya Kayamagani Sese na Maria Mansamusa hamwe na sogokuruza we Sundiata nuko bagasahura zahabu diyama n'amahembe iba abandi babyise transatlantic trade gusa ni ubujura aba basoma ntibanyuzwe kuko bongeye gufata indi nzira bagacyamika bagana mu majyaruguru banyuze Ethiopia, Somalia na Kenya bagasesera bucengera imaze bagahinguka muri Afurika yo hagati nuko bagasahura icyo gaciro cyose ibi byitwa long distance trade gusa nyine ni ubujura mbambambuye erega nibyahagarariye aho bavandi ibyarakomeje nyuma y'uko mwene wabavumburiye Amerika ni Christophe ko baza noneho gusahura abahungu n'abakobwa b'ibigango disi bakabagurana utubirita amafurusheti amasahani n'indorerwamo bakabajyana babacira mu maso Atlantique iriyimira benshi ababashije guhinguka yo bakakirizwa amapiki ibiti amasuka n'imipanga maze bagahinga ibyo batazarya sha dore mwese mu byumva nibwo bujura ubwo nyine ni ubucakara ariko ni ubujura mu bimenye ngo erega yemwe aba nibo bahungu n'abakobwa ba Adamu na Eva naho twe tuba twihoma ni mu bikenera muzabibaze mwene wabo Joseph de Gobine naho Ferguson ati erega rutuku ni mwene Erectus w'igihangange ngubwo bwenge nibwo bwamutegeye gukomeza gusahura Afurika mu bujura bw'indengakamere noneho byagera mu 1884 bakicara hasi bateretse Afurika ku meza buri wese akimanyura aho abasha kumara nuko abajura babanza kohereza abatasi biswe ba explorer mama inyuma bacura umugambi wo kutuzanira imizingo y'inyandiko yuzuyemo imizimu n'imitongero y'abayahudi babanza kuducurika ibihorihori ubwerega zaza nyundo rwaza mibirizi ururindo na kansi zirashinga bati ngaho nimupfukame muhumirije tubasengere abakanguka bakajya gukanguka ibyabo byajyanwe kera ubwo nyine ni ubukore n'indi kuvuga gusa nyine ni ubujura rwose mu byumva dore Jomo Kenyatta agitera kuko yigeze kubirengurira hati sha aba bakenya baje bacigatiye bibiliya mu biganza byabo noneho rero baratubwira ngo nidupfukame duhumirije dusenge ntitugiye gukanguka dushiduka ducigatiye bibiliya no bacigatiye ubutaka bwacu bahungu mwe si ukubabeshya ni mubabona bariya ntimuzatinye kubita abajuru kandi si ukuzana amacakubiri cyangwa kwikoma koko kuko ni ukuri nabo bazi kandi rega n'ubundi kunyagwa ibyo badahawe ni agaco kandi kubacikamo aka kabaye agasakuza bahora badusakuza natwe tutinga icyo rwose n'ubu niyo baduciye urwaho bajejesha abaducunga maze bagakirana nako bakarwana nuko abandi bakaba basahura na duke bibagiriwe noneho muzabazeza yire Somalia Nigeria Cameroon cyangwa Sudan
erega niyo babishatse bacurika abatware bacu bakabasinyisha yo guhahirana bakabaguriza ibipapuro basohoye mu ngana babihimbye ngo ni amadolari yewe bakazishyurwa mu butunzi bw'igiciro nka kirya Salomo yahawe n'umwamikazi w'i Saba maze rero bagapakira amakontineri bakagenda badunda agatoki ku kandi bati twiboneye injiri tuzacurika kugeza ibihe bihumbije ya subu tubigize gute inshuti za Rumumba Sankara Nkuruma na Nyerere dore rwose mbakopeza ubujura nubwo ntimukabeshyire futanga baba n'isoko bacuze umugambi wo kuganiyo ku cyicaro cya Muhammad Imak maze akabanyura muri humye agafata kuri byinshi batunze akajya kwiheraho abababaye muri za Amerika na hani wacu hoya hoya ubusu bujura nawe nubona hari byinshi hari abababaye uzafateho mu mahoro cyangwa mu yandi mayeri maze ufungurira abadafite na busa gusa nushyira amaboko mu kabikiro maze ugategereza kuryo utwa abandi bavunikiye abandi bagakora uri mu muheno nta gushidikanya nawe uzaba uri igisambo nka Omar Bashir wacunze utwa rubanda maze agapakira amadolari mu mwobo nk'ifuku kandi abe baburya baburumanga Erika Alan Pace, Eric Park, Eugene na Thomas binjiye muri Dunbar Armored bakiterura imishandi kirenga miliyoni 30 sabajura nka mumbu twibye igihugu cyose cyangwa ya Yajame na Obasanjo wasonjesheje abashinzwe kandi igihugu gitunze ubutunzi sanzu naho mumbu tati burya niba uri umukongomani ugafite ikintu cya mugenzi wawe burya ntuba wibye ntihazagire n'ukwita umujuru uba wimwe gusa nta kindi mumbu tuwe kagira inkuru ubwo umujura ni ndero niba uwo noneho atari umujura ubwo noneho wiba umukongomani ajyana mu kindi gihugu nk'uko wabigenje niwe mujura rero ni uko wagiye shaho utansubije inshuti basangira ingendo ni mucyo rero dukubite twangura dusatire icumbikiro maze dusige dusakaye ejo tutazanyagirwa n'iyo mwitumba burya umujura tuzi si umujura niba n'imana y'u Rwanda itarenganya ibi twita ubujura izabicishamo itukuri batamazi iti abamwisa abajura ninjye wabaga n'abahaye igenerega dore n'abatungiye agatoki abo twakwita abajura ba bandi b'abajura bakuru bahora bacakira utujura duto bakaturoha mu munyururu erega banaduhata ibibando bati nimusigeho ntimukibe kwiba n'ibibi gusa rero mwese munyumve ubunyangamugayo ni bw'imikwe ucungishijwe ibya rubanda bitinye uhawe gutwara agasoza atsinda umururumba ushyizwe ku kigega korema atikoreramo maze murere ko tutazagwiza amahoro n'amahundo namwe batari ko nimukura ibiganza mutumike kunengeka no kunebwa mu bitinye rwose ubibondo mu bitoza ukuri ubunyangamugayo n'ubupfura maze ni tutadamarara muzangaye gusize inama zose si ukuri kuko si umurimo natorewe ngo mbe nshinzwe gucyaha no kugorora rubanda yewe sindi na mukuru ngo minararibonye byose ukunganirana yemwe no gusananira dusahidira abandi ngo amahoro n'amahwemo binyenyeretse ubwo nyine n'undi yenda yazana ibitandukanye n'ibyo navuze ibyo nabyo ni mu bishungura mukabibonamo akajyo muzabisumire mu byifashisha mu buzima bwanyu aho yenda nta wamenye indagu n'inzu z'ibyibugoye bibusanye n'iby'igisaka amahoro rero iki kiganiro nkigiza akadomo ndatangiza impano mariyose ukurikira ibiganiro by'igisho nk'ibi kuri mwarimu shuwo kumana na mwarimu shuwo